tubahaye ikaze kuri Nyine Family TV Show. Njubasuza amazina yanjye ni Emilie Nzabizimana. Abenshi mwibazaga ati umuntu uvugisha mama Sheri utagaragara ni njyewe. Yego, tugomashobora no amereza pisi kamata muri zimera z'umwaka shaka bisi kandi bivuze ko tuzabikora muri zimera z'umwaka banza suza abantu badukurikira ariko nanjye ndabasuhuje nkuko bisanzwe iteka muramenyereye ni mama Sheri. Amazina ni ayandi nagendetse ndi kumwe na Emilie. Uyu munsi twifuje ko mumenya umuntu wajya kuvugira inyuma ya kamera. Ninjye wabaga inyuma y'amarido ariko ubu ngubu neyuyeho rido naje imbere ya kamera. Turi mu mpera z'uyu mwaka rero hari byinshi twagiye tujyamo bitandukanye ariko reka mbanze mubwire ikintu kijyanye n'imirire. Ubu ngubu ibijyanye n'ibiryo cyakemutse nta munyarwanda uri gutakaza. Oya, umva nkubwire ibishyimbo byagwaze 2200 bihinduka inyama, ibirayi bigura 1200 bihinduka inyama. Wajya mu maresitora akora self service bagaragara gusa ngo bahagaze ku bishyimbo no ku birayi, wari uri guhagarara ku nyama. Cyane uzi umuntu wabaga uhagaze ku birayi ijisho yabaga afite. Noneho ngo umuhungu wajyaga gusabira umuhungu wajyaga gusabira umugabo ucuruza umuse ko acuruza ibirayi, wana ahita aba ati nagiye mu bakire cyane kuko wasangaga ku birayi ndetse n'inyama hahagaze umuntu ufite ijisho wibwirize wari uragutubiri kavuga ati abandi bari inyuma. Ariko ubu ngubu ibijyanye n'ibirayi reka tuvuge ngo minisitiri y'ubuhinzi bazanye porogaramu sisita bacu ati tuzajya kaminuza bamwe abandi ati tuzashaka abagabo ati abandi tuzazana abagore abandi ati nzashaka amakategori. Hari ikindi kintu cyabayeho muri uyu mwaka ntabura gushimira ku bijyanye na traffic police cyangwa mu binyabiziga batanze uburenganzira busesuye mu bantu bashatse ibyangombwa byo gutwara ibinyabiziga. Ni ukuri babibonye bitabagoye, ntabwo byagoranye cyane ugereranyije n'indi myaka. Yego, uko bisa kose hari disikuru perezida yigeze avuga ati nibaza impamvu umuntu yiga nabona diplome izo perime zitaboneka muzibikiki. Yego, barazitanze pe rwose iriya disikuru yagize umumaro. Yego, nta muntu ugikorera perime ngo agende atagangara akora umwaka akora ibiri akora itatu. Uzi ko umuntu mbere yakoraga perime imyaka irindwi ikarangira ari kuri perime, umwana agatangira segonderi mu wa mbere se ari gukora perime akazayirangiza. Byari ikibazo gikomeye, hari n'abantu bagiye basaza bakabivamo cyane rwose, kandi abo biraniye akabona na depashe cyane akabyihuta. Yego, ariko ubu ngubu uno mwaka byagenze neza, nsigaye njya mu muhanda nkareba utwana dutwara amamoto, nkareba utundi dutwara amamodoka. Ubu ngubu ni udutineja turi gutwara amamoto n'amamodoka. Urumva rero ni ibintu byiza cyane tutabura gushimira, ni ibintu byagiye bigerwaho. Nari ndi kureba n'umuhanda wa Kivu Belite mu turere dutandukanye mu karere ka Nyamasheke, mu burengerazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Nyamasheke ndetse na za Karongi. Hari umuhanda ucaniye nabonye ku mihanda amatara arimo yaka. Ahubwo ako kantu we uziko nahageze nanjye nkabara biranuye, mperutse kuhanyura ari ku mugoroba ngira ngo ndi muri Kigali neza neza, amatara ku muhanda hose nyoberwa neza biranshanze. Ibyo ni mu byagezweho kandi tutabura gushimira Leta y'Ubumwe. None reka mvuge ngo ese umuturage we imihigo yari yiyemeje mu mwaka ujya gutangira hari abayigezeho? Hari abantu bayigezeho, hari abageze ku mihigo biyemeje, hari n'abatarayigezeho, ariko turi mu mpera z'umwaka. Yego, uko byasa kose iyo umwaka utangiye ku itariki ya mbere y'umwaka buriya abantu bashima Imana ku minsi ku myaka ishize ibyo yakoze. Yego, hanyuma bakanahiga ku mwaka bagiye gutangira ibyo bifuza kuzageraho ko izabafasha kubigeraho. Yego, abo ni abantu bemera Imana. Hari n'abantu tugira mu muco nyarwanda bemera Imana nyarwanda zimwe za kera, akaba azi ngo mu bugome bwe nzahiga nzatanga abana banaba muri uyu mwaka. Yego, hanyuma nurangira batanze ubwo nzaba ngeze ku ntego, nurangira ntabatanze ubwo nzaba nayigezeho. Ni kujya kuntukana mu 12 hariho impfu nyinshi kuko bari gusiganwa bumva ibyo bari biyemeje bagomba kugera batarabigezeho. Mu 12 rero rimwe na rimwe abakuru bajya bakunda kuvuga yuko ari bwo abantu b'abarozi baba bari gutanguranwa kugira ngo bagere ku mihigo biyemeje. Yego, rero no mu nzu y'Imana abantu baba baragiye bahiga ati Mana njyewe n'umukorera iki, ndi mu icumbi
uyu mwaka nushira narabonye inzu yanjye cyangwa narabonye ikibanza nzakora iki ngiki mu nzu yawe ariko kubivuga biroroha ariko kubikora birakomera yego kubera iki bigorana kandi guhiga n'ubundi ntuhigura ikintu wavuze burya no kudahiga ni iki gituma abantu badahigura imihigo bahigura impamvu hari igihe imana rimwe na rimwe ibikorere kugira ngo igupime cyangwa se ikabikora kugira ngo irebe ko koko uburyo uyifata kuyizera ni ukuvuga ngo niba umwaka utangiye ugahiga ngo mana nunkorere iki nzakora iki imana ikiyeranje ikagikora mu bumana bwayo wowe warangiza ugatera agati mu ryinyo nyamara ikubwiye ngo banze ukore kimwe wahize yego nzakora icyo ushaka ariko nanjye umaze kunegura wabikora ahubwo impamvu ni uko ibanza gusubiza mukayishyura nyuma kandi urabizi ushaka kwishyura ideni warihe rimwe na rimwe biragorana harimo abantu bigora kwishyura ideni warihe ntubizi se ntubizi ko ushobora guhereza umuntu amafaranga mwari inshuti mukabipfa oya amafaranga yo ukiretse asigaye atandukanya abantu niyo divorce isigaye ikomeye cyane ubu uyu munsi nta nshuti zikibaho kubera amafaranga inshuti yanjye nkunda ngurije amafaranga oya uze kunguza da oya ntabwo njye dukundana mbizi neza kugira ngo nshwane nawe ngurije ubu ngubu umwaka utanu kugira ngo nshwane nawe naguhakane cyangwa ikibazo mbona kikuremereye nkagufasha nk'utazakwishyuza wari kugira ngo tuzashwane dupfe kutanyishyuza yego ariko amafaranga ateranya abantu niyo mpamvu rero umuntu ahiga imana ikamusubiza ikamera nk'imugujije mu gihe cyo kwishyura bikaba ikibazo kandi nyine abanyarwanda bajya bavuga ngo twifuza guhabwa ariko ntabwo twifuza gutanga ahubwo hari umwe icyo bita kugondera kwikanyiza kugondera utarekura kancika ni impanga hari n'ibindi bintu abantu bahindanye ngo bari muri kontabilite ngo fata ibintu byanjye ngo ni ugusesagura ngo ubira ngo ni ugusesagura no gusesagura se koko buri guhigura umuhigo wahigiye imana ngo ni ugusesagura rimwe na rimwe iyo ubyitegereje ko kubona ari ugusesagura ku kintu wivugiye ubwawe imana ntunkorere iki nambaye ubusa uyu mwaka nunkurangiza wanyambitse nzagushima nanjye nzambika undi mukene mu nzu yawe warangiza ati ndasesagura njye kwambika umuntu ujya gusesagura ati ijambo ry'imana rivuga ngo tugire ubwenge nubura nzagwa none buriya iyo umuntu yicaye agahiga umuhigo akabona ibyo yifuzaga kugeraho bigezweho ntabwo muri wewe aba agomba kuzamura amashimwe akomeye cyane kugira ngo anashimire avuge ati ibi bintu nagezeho n'imana hari n'abantu twakoranye kuko burya ibintu byose wageraho hari abantu baba bagiye mwajya mufatanya mu buryo butandukanye njyewe ku ruhande rwanjye niyo bitagerwa mba numva ngomba gushima kubera ko biriya bintu bigerwaho kubera kuri muzima sibyo kandi niyo duhiga umuhigo icya mbere tubanza guhiga ngo mana utwongerere kubaho nitugera iki gihe tukiriho ukadukorera ibi n'ibi tuzakora ibi kuko uramutse wahize umuhigo ugapfa wapfanye amadeni ntabwo uba wahiguye ariko imana iragushoboje cya gihe ukigezeho uri muzima urahumeka na bya bindi wayisabye urabibonye noneho ntubihiguye uretse gato mbanze mvugire iri jambo riboneka mu bacamanza igice cyabo cya 11 umurongo wa 34 bijyanye no guhiga abacamanza igice cya 11 umurongo wa 34 haravuga ngo nuko Yefuta aratabaruka ajya iwe imisipa yenda kugera iwe umukobwa we asohokana utuntu dusa n'ishakwe abyina ajya kumusanganira kandi uwo mwana we yari ikinege nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi utari we amubonye ashishimura imyenda ye aravuga ati yebaba we mwana wanjye ko umbabaje cyane ko uri mu bamagaritse umutima kuko nahigiye imbere y'Uwiteka none simbasha kwivuguruza iri jambo Yefuta yari umucamanza w'Abisirayeli nibo bari bamubwiye ngo abe umucamanza ariko ngo asumbirijwe nk'uko twese twicara mu bibazo tugasumbirizwa aravuga ati Uwiteka nunyemerera bariya babisha nk'abatsinda bariya abantu baduhagurukiye nk'abatsinda ikizasohoka mu rugo iwanjye bwa mbere nkitabaruka mvuye ku rugamba iyo umuntu ahiga umuhigo
hari yatekereza ngo ibintu ari kuvuga biroroshye biroroshye yera mvuze ngo we ikizasohoka mu rugo iwanjye icyo imbere icyo nzatamba nzahita nkitamba witeka agiye kubona abantu basohoka agiye kubona yari afite ngo umukobwa mwiza ari ikinege nibyo rero nshaka kuvuga ngo guhigura umuhigo wahize ko bibera umutwaro cyane cyane reka mvuge abakristo agiye kubona abona umukobwa we arasohotse aje gusanganira se uraza umubyeyi wese ubonye umwana we w'ikinege umwana araryo nicyo kintu cya mbere nabonye kiba kiryoha buriya umuntu ajya kubwira ngo nabuze urubyaro ibyo wiyaranda umusengero agiye kubona abona rero wa mukobwa we ngo aje ari gutarakira se isako kanya nta kindi yakoze amarira ngo yaje mu mama ngo umunezero yaravanye ku rugamba avuga ngo nitsinze ababisha ako kanya bihita binduka umubaba mama sheri nimba imana ikugiriye neza warahize kubera iki guhigura biri kunanira abantu ahubwo suretse ko abantu bakera nyine bageraga kwizera kurenze utwe dufite ntazwi aho bagukuraga yego niba umuntu yaratinyutsaga kuko iyo ukomeje ugasoma icyo gice cyane usanga ko yaje kubwira uwo mukobwa we ko ahaguruka akazenguruka umudugudu agasezerera ubukumi bwe agasezera urungano rwiwe kugira ngo ahigure umuhigo yahigiye Uwiteka agatinyuka akawuhigura wowe ugahiga amafaranga 1,100 uzatanga umwaka urangiye akakunanira kuyatanga habaye ngombwa ko Imana igusaba ko uhigura utanga kimwe mu byo utunze kandi mu bana wabyaye icyo kintu wagikora biragoye none warumbajije ngo kubera kandi badahigura kandi bahize impamvu ni bya bindi bazuvuga ngo kugira ute kugundira bakunze Imana ariko nanone bakunze iby'isi kurusha Imana sibyo yego uvuga ngo niba akunze impamvu akunze Imana kubera yuko arayisaba kamo ariko nanone yimuhaye ameze nka wa mwana ushobora kugurira irindazo ukamuhereza wakonye aho ngati wambaye kandi ari wowe umuhaye umwana ati kandi ni wowe umuhaye kandi mu kandi kanya narimara arongera kenera kongera ukamugurira urumva rero aho ngaho ni bya bindi byitwa kugundira no kutamenya neza ikintu ufite aho cyaturutse se cyaturutse nabishyizemo imbaraga zingana gute kugira ngo mbibone ese imbaraga sinashoboraga kuzikoresha ikintu singigereho nta muntu uzi utangira umwaka n'uwo muhiga atawe zavuze ngo mana nzakora we muri bagafatikari na kandi kange nzakora ibi nzakora ibi nzakora ibi agashyiramo imbaraga zose zishoboka ariko atavanze n'Imana cya kintu gishobora kugerwa ikintu nshaka kuvuga iyo reka mvuge abantu uburyo duhigamo ubona usumbirijwe nta zindi nzira ufite ugahiga mana nugenza gutya ukatera ukajya aho ngaho kubera agahinda ufite n'umubabaro ufite muri iyo situation uhagaze mwako kanya wowe nunatekereze ku muhigo ugiye kugira ute guhiga ukavuga ngo mana n'umurere iki ngiki nzagushima nzagenza gutya uba wahize nyine hari abantu benshi bagiye bahiga imihigo imaze imyaka 10 imaze imyaka 20 imaze imyaka 30 sibyo umuntu ugasanga yatangiye kuzana abuzukuru hari umuhigo yahize akiri umusore mana we nufasha ukayubakira urugo nkabona umugore nzagushima umugore aramubonye ntashimye umwana aramubonye ntashimye umwana aravutse arakuze yize amashuri arangije ntiwashimye wa muhigo kuko niwubaka urugo uzashima umwana ugukomokaho nawe ageze igihe n'ubu utangiye gusaba ati mana nufashe umwana wanjye agakura adatwaye inda nzashima imana adateye inda mu gasozi nzashima imana adasaza yize amashuri akayarangiza nzashima imana kandi wirengagije ko mbere yo kujya kumushaka kugira ngo uwo mwana umubone wahize umuhigo ko nubona uwo muzamubyarana uzashima imana wa muntu ntiwashimye urongeye kandi nanone kuseye irindi shimwe irindi wundi muhigo wa kabiri ko umwana ugukomotse wagombaga gushimira imana utashimye uvuze ko naramuka yize amashuri akayarangiza uzashima imana naramuka adatwaye inda akava mu rugo akoreza ikirori nk'abandi uzashima imana warangiza ugakubitaho wa mwana koko imana ikabikora imana yacu ni nyembabazi urumva nihutiraho irakureka igakora ukagira ngo ni ubwenge bwawe ndetse rimwe na rimwe ukagira ngo ni uko watanze uburere cyane urumva ariko ibiri kudupima uzacunga inshuro nyinshi umuntu uhiga umuhigo ku wa mbere agahuga hari umuntu uhaguruka
ariko intekereza ko babahize bitari ku mitima yabo ntabwo bababaye ntabwo bababaye oya umuntu yaba yavuga amagambo ubundi ni umunyabwenge hari umunyabwenge yigeze avuga ngo uzirinde gusubiza umuntu wishimye cyangwa se ubabaye gufata umwanzuro wishimye cyangwa wishimye ngo ushiramwe ibintu by'amapromises menshi iyo wishimye ushiramwe amarangamutima y'ibintu utazashobora gusohoza emotional no niyo babaye ushiramo rero namarangamutima y'ubabare ibintu utazashobora gusohoza yego urumva no umuntu uzubwenge we yaravuze ngo uzirinde kugira ikintu utangaza wishimye cyangwa ugize ute ubabaye urumva kugira ngo bitazagaruka inyuma wa munezero urangiye bikakunanira cyangwa bitazagaruka inyuma cyacu cyaguteye umubabaro kirangiye ugeze mu byishimo ukibagirwa umubabaro wari ufite bikakunanira ugasanga ugiye mu idena n'Imana cyangwa se na wa muntu wakunejeje cyangwa se wakubabaje utaryishyuye kandi imbere y'Imana biberwa nk'icyaha guhiga umuhigo ntuwihugure birutwa no kutawuhiga none ubu ngubu abantu reka tubwire abantu badukurikiye kuri Nyine Family TV show amezi 12 ntabwo wayabayemo nkuko byatsebwaga wahuye n'uburwayi urakira wahuye abajura barakwibye baragusiga ntibakwica sibyo impanuka zarabaye wowe urarokoka twabuze abantu benshi batandukanye muri uyu mwaka urupfu rwatwaye abantu benshi tuzi cyane bakomeye babastari wowe urasigara sibyo uru Rwanda niko twabuze abastari benshi mu gihe cy'umwaka benshi batandukanye sibyo buri kwezi buri cyumwe kuvara w'umuntu haraba muri karitsiye ahantu dutuye abo munga abo tunga n'abagiye bagenda tubiye ari muri rimbyo arimbye ndirimbo ivuga ngo ni yakera njye numva ni yakera ngo niki watanze mwana wa Adamu yego ngo cyatumye urindwa bigezanga cera ko yari yararimbye ngo menye ko ari ubuntu wagiriye rero abantu bazi ko ari imbaraga zabo oya naga imbaraga zacu kuri naga imbaraga zacu naga imbaraga zacu uri yari kankubwire yego ngiye mu buzima bwanje urabona ni ibintu bijyaho mu nsengero byo kwitanga iyo ntagiye ufite aho ngo mpite ngitanga sinjye amaguruka nayo urahagarara hari ukavuga ngo no hari n'abasigaye bavuga ibyo batazakora yego noneho n'ubona yambaye umwenda mushyashya akajya imbere gushima uvuga ko ngayo mashimwe agashima yego adafite umuhigo agashima ngo mana ngo njye shimye Imana nayo navuze bene kandi bandi no gushima ishimwe atigeze ahiga ariko umwanya agiye kwishyiraho umuhigo atazigera ahigura kubera iki kubera ko yambaye wa mwenda kugira ngo bamubone ko babone ipantaro yambaye ku nicoye babone costume arimo banamenye rero na gahunda ze yagize muri icyo cyumweru bamenye ko yagiye Burayi cyangwa yagiye muri Amerika ugasanga agiye imbere shimye Imana yuko nari nafashe urugendo narindi Canada kurira indege turi ku kibuga cy'indege runaka ngira Imana ngo mara nushitsa ku kibuga cy'indege ya Kanombe amahoro nzashima Imana ariko muri we ntabwo yigeze abivuga ko ari ku kibuga cy'indege ahubwo ni ukuvuga ngo yarari kwari kugira ngo bamenye ko yarari mu gihugu cyo hanze ikindi banamenye ko yaragenze no mu ndege yarangiza ati kubwa ibyo rero hano mwari mukeneye intebe za plastic mbahaye intebe 60 urakumva arazibahaye nyirizina ariko ntazitanze yeretse abwira pastor ati kwa gatatu tuzahura ndumva nta carnet de cheque nagendanye nzayazanye nzazanyazanye uso umuhiguhiza imbere y'Imana nuvuze kuzazana intebe Imana kuko niyerangika kurinda no gutayisabye kwikurinda ariko warugiye imbere ugiye kugira ngo bakubone baramenye ko wakoze ni nk'umubyeyi ku mwana yego Imana ikiyeranje mu mana bwayo ikabikora wa musoko wa gatatu wageza carnet de cheque yaruzuye yararangiye se yagize ute kandi nawe 60 byanashobaga ko ari kugenda ukazigura ukazizaza ngo kujya pasteur kubera ko wahize ariko wiyaruriye amakara utazigera usohoza wiyaruriye umuhigo utazigera uhigura uyo wicara ukicishekera byari kugutwara ngo haje uburyo bwishyo kumenyekanisha amakuru washyize kuri status yo ku kibuga cy'indege bakamenya ko yari wafashe indege wari wagiye ngo kugenda mu ndege nta gitangaza cyane wa mama gahise ngaza ngifatira inkuru wa gusaba cyo kwaje indege tugakamera ati runaka afashe indege aragiye n'ibyo n'ibyo kwa mbutsige mbona byo byarateye umusiga ajya kugenda akitwaza kamera ati ndagiye yagaruka ati muze mu ntore nanagaruka bakazana n'indabyo ye bakazana n'indabyo bitwaye cyane ko tajya kubesha imana ngo ngo ziri ndabyo ngo ni welcome yego wawe ngo ze welcome ntabwo ariyo debate turi no inzayikoraho natuzayikoraho ariko yo buryo hari abakobwa bamwe bagiye kwakira
umwe mu bastari bari baturutse hanze yego bagiye gutanga indabyo aravuga ati bini biki muri kumeza uri kama y'indabyo yego ni mu muco w'abanyarwanda gutanga ikaze ariko ntabwo ari ngombwa kugondereza abantu w'ikintu rero niki gituma abantu badahigura imihigo ni ukugondera nkuko kose kuba bahize imihigo idafite intego urumva imihigo ujya guhiga udafite intego niyo niyo mpamvu utayihugura iyo abaga wahigaga warufite intego kuko ukabyumvisha umutima wawe ko ari Imana yakoze wajya uhigura ariko kubera ko wahize nta ntego ufite inshuro nyinshi abantu banga guhigura babagiye guhiga intego badafite intego hari n'abajya mu hari n'abagenda hari n'ahantu hamwe nagiye gusengera hamwe umuntu arasaba umwanya wo gushima Imana yego ati ndashimira Imana ko yamuri ibi nibi ararondogora aravuga aravuga pe hari abantu babaza kuvuga pe arangije avuga ngo mumere Imana amashyi n'imundu ngo nibyo nari nayibwiye ariko kirazira nimukazi imbere y'Imana imboko buko nibyo nari nayibwiye rwose n'umurere ibi kandi ibyo bintu twumvishe bifite agaciro bifite agaciro bifite umumaro yego sibyo ariko ngo mumpomere Imana amashyi ndabujije umuntu amafaranga arayanyima ndavuga ati Imana n'umufasha nkaso nkayabona nzagushima nzagushima nari nabwiye Imana ko nzayikomera amashyi yego icyo kintu kirahagije koko ariko ni umuhigo yayize umuhigo wo gukoma amashyi nkuko nyine ariko se gusa nyine ntabwo bishoboka ntabwo bishimishije ntabwo bishimishije ikindi kintu nakubwira ni kimwe sibyo abantu bamaze gushyira matematike mu by'Imana bazanye mu bwenge bwinshi cyane sibyo basigaye babivanga ugasanga umuntu ari kugenda ashyira mu tuntu dutandukanye agashyira mu bwenge bwinshi kandi ibi bintu by'Imana reka mubwire iyo bishyize mu bwenge bwinshi birapfa cyane nubishyira mu bwenge birapfa kuko Imana yo irihagije mu bwenge bwayo si ngombwa ko uyibwira ngo ndakora iki ndabigenza sibyo ahubwo yo izi kibanza ku buzima bwawe ikamenya n'igihe iyo ikamenya n'igihe aka kanya rero nuhiga umuhigo ukumva ko ari ngombwa ko uhize n'umutima wawe cyane kandi ukumva ko gerageza umutima gerageza Hana yaravuze ngo Mana ni umwana w'umuhungu nzamukwitura gukoresha yarari muri ta igoye cyane reka nkubwire sibyo yarafite ni mukebawe umukebawe witwa Penina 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 yarabyanye kagarirwa mwishema hehe arabyara amazina ngo none igihe kimwe ngo herukana umugabo we wa ahana bajyanaga mu rusengero ariko mu gihe kimwe si umugore wanjye kuri mwiza ubona nakurutira abagabo ndetse ubona nakurutira abana barindwi ese ubona gutyo na gutyo urumva ariko hano ngo ari mu rusengero ibuka nawe muri ya condition wari uhagazemo urwashye sibyo uri kwa muganga wambaye ubusa ucumbitse uba mu nzu y'ibishorobwa uba mu nzu y'ibisimba uba mu nzu y'ibihere umesa kenda nijoro ukakambara mu gitondo ukagakamo hari uburyo abantu bazi ko ari iriya style nari anagiraga ngo n'abantu bamwe n'abamwe kumbi n'abantu benshi akagakunguta nijoro akagakubita nijoro bwacyo uzana akayesume gakomeye ugagakaragamo gakanyuzwa ariko wakubita ukamanika hariya ndetse ukumvira ukambara yego noneho bivuze ngo ibuka uri kujya uvuga ati Mana n'unyambika none iwawe amakostimu arahinduranye yego imyenda igezweho porte manto garderobe za garderobe wari ujushe sibyo iwawe mu rugo nta kintu ndege bibazo ndeshe pasa gasahani ka kano kankabya mbimene ngo ari mu buryo ngo bayizingaga iriya mode yo n'abanyeshuri kuyizinga ukazinga gashati neza mu buryo bwako warangiza ukagashyira munsi ya matera wa yuryama abanyeshuri bo bayise babyumva cyane iriya style yo irakoreshwa na nubu ngo ugatsindagira mu gashati kawe ugacya mu gitondo gasa none ibuka nta pasi y'amakara ntayo muri karitsiye utuyemo wakebesha gatoya igikara kigagwa kugashati muri karitsiye utuyemo nta n'umwe ufite ipasi baraguhaye akato ko utazapfuyibonye ahubwo sibyo none ubu ngo aka kanya uracomeka iy'umuriro ukanyereza amasegonda atanu ukaburangiza gutera ipasi urabona umushyitsi ugacomeka keto cyane cyane kikaba kirahiye sibyo ufite za mikrowonde mu nzu n'ukuri uburyo bibara ariko wananiwe guhigurira Imana kandi cyagihe ijya guraza ibiryo ubikiranyije udusahane imibirari dutunda
uvuga ati mana nanjye ujya muri saro kwa runaka bamwe bafite akabati babitereka abantu nibibuke batanafite nizo twibuke ibyo imana yakoze ariko ngo mana numa akabati ko kwa runaka ngo nanjye ngende kambi ibyo nzagushima none uyu munsi imana yarakurengeje kurenza akabati igwana mikoronde yo kubiterekamo aho ufungura ugashyushya cyangwa ufite freezer mu nzu ufite freezer mu nzu urakonjesha cyangwa ugashyushya ufite gaze mu nzu wagamaza ashyushye ayo ushatse niyo kandaho ariko uyu munsi kugira ngo wibuke aho wavuye uhigure byarakunaniye ahubwo wumva rwindi rwawe rwabikugejeje hari umugabo umwe nakunze yego yaravuze ngo yigeze asengana n'abantu benshi barasengana Imana kanyumva ati nzakugirira neza nzaguha amamodoka arenze imwe arenze abiri arenze atatu nzakwamamaza akarere kazakumenya intara izakumenya nzakwamamaza uzavuga uva Imana iravuga Imana iravuga Imana imubwira ibintu byinshi warebesha amaso ukabona n'ahantu bizava gato aza kuyasitaraho pe ayagera bimwe bigaragara bigeraho noneho nawe agwa kumugisha akajya ajya gushima Imana muri icyo gihe kibyibuka yakibuka ati Imana wankuye akagenda kagarama mu rusengero ati mana ndagushimye ati navuze ko yeye navuze ko nzashime nime modoka ufite imodoka ari yanjye nzashima Imana ngaramye agahita agarama mu rusengero rwose agashima Imana tugakoma amashyi akongera ati ubu ndi gutuma niyo umugore Dubai igiye kugera inanga ati nihagera nzashima Imana nubitsinda urumva gaciye imesi waba abantu abantu basenga cyane bano bantu bahanura bakunda guhora munsi y'abandi bahanuriye urumva uzabigerageza ucunga sinzi impamvu noneho umuntu aza kumwibutsa aramubwira ati se twicaye aha naha mu butayu bunyanaka Imana ikakubwira ngo nuramo kugeza i Kanani ntuzibagirwa uzibuka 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 none ko mbona bashyize inyuma y'ikote ese kujya mu kakwe ibintu wicayemo byibura twasenganye ari nanjye nabihanuye ariko narahanuraga bari no mu rwenya arangije ati ariko muzi ko muri ibigoryi Ati warahantu ese kutihanura ibyawe wowe ko nabyo ufite urumva kwibagirwa ariko ikintu nkundira Imana Imana yacishisha bugufi ati warahanuye ndakira wowe ari wowe uhanura ntiwakira ati nibuka iki ati Imana yakubwiye ko nzagira nte ati mujya mu nkora gucucurana tubwo n'ubwenge bukeye tubwo araraje ati waratiti warahanuye ati n'ubwenge bwanjye bwabimpaye ni byavuye mu maboko yanjye ati byavuye mu maboko yanjye tiyo nica ngo ntekereze ibyo ndagukira gutyo se ti nari kuyabara ati ko turi mu butabwa amasese hari igikapu cy'uwari waruhamye avuye Dubai cyangwa avuye mu nyanja apakiye amadolari nka kirohora ti nasone ti byavuye mu bwenge bwanjye undarangije aramubwira ati yewe ti nivugiraga ti nanjye ku rwego nandi icyo gihe uyu munsi ntabwo ari rwo ndiwo narabararaga cyangwa ku munsi simburara nabaraga ikote ry'ikuburano rigera ngo ariko munsi simuburirwa ari kimana yakoze ubwo ni ryanje nanjye hari kimana yakoze atariko nakwibutsaga ko byavuye he mu masengesho ndi kandi imana cyaje yavuze ko tuzasubira mu ibi byose nitubigeraho tuzasubira gushimiraho byaturutse nagiraga ngo nkwibutse umuhigo yego ewana undamwikuraho bimwe biri sere ni ibintu narabishije amaso yanjye na muntu wigeze abimbarira ni njye nabibonye n'amaso yanjye na muntu wabimbarije ariko nkubwije ukuri uyu munsi icyo gihe ndumva icyo kiganiro cyabaye muri 2018 turi muri 2023 uwo muntu nta modoka ari nimwe agifite kuva 2018 ku imyaka itanu ibyo yari 2018 yari hit yari hit imwitarigera kubaho yari umuntu uzwi umva n'igihugu mvuge ngo amagare n'amafarashi imana yabiroshye mu nyanja cyane ibintu byose yari ishingikijeho nawe ubwe ubuzima bwe buri mu kaga nawe ubwe ari we atariho reka nkubwire rero ikintu iyi Imana yacu iragutetesha iyi Imana yacu turayibwira ikatwumva ikadushyira ku ibara tukonka ikaducutsa ikonsa abandi ariko iyo uyibwiye ntusohoze ugakura ijambo mu kanwa kawe ukayibwira ntiwubahiriza amagambo amasezerano wagiranye nayo ni nk'umukozi n'umukoresha umukozi agukorera kontra akayiguhereza umukoresha wagukora kontra akayihereza umukozi akamubwira ati bizagenda gute bigezagenda gute ariko nutubahiriza amasezerano tugiranye njyewe nawe tuzarangizanye n'Imana yacu niko ibigenza reka nkubwire hari ikintu kimwe ni agatekerezo umugabo umwe yubahaga Imana ariko reka mvuge ngo nta biryo bibi bibaho ntabyo urumva ahubwo biterwa n'uri kubirya cyane igihe ubiriyemo cyangwa n'igihe ubiriyemo yego
hariji umuntu uzagaye kuko ari kubona imana yaciye inzira ukavuga ngo bariya barya nabi oya bariya bari kurya biriya nuko ariyo ta bahagazemo sibyo nawe uri kurya ibyo ngibyo kuko ariyo ta uhagazemo none uwo mugabo yarahagaze muri ta itari nziza ariko agahora yumva ashaka kurya utuntu twiza rimwe hari imboga z'ibishyimbo zino oya z'ibishyimbo ubushogoro ibishogoro no barabitunganyaga yajya kurya agafata isahani atakira mana agahereza imana imana ngwino nawe urye kuko umuntu nsenga umunsi ukira umpereze bino njye mporere umushogoro bwa kabiri yajya kurya agatumira imana bwa gatatu agatumira imana noneho imana iramugerageza reka nkubwire imana imuzanira agafi baragatunganya neza haza abakozi b'imana barasenga barahanura ibintu bigenda neza umugabo abona agafiriti abona agafi nk'uko nawe ubona manu y'imana ukavuga ati imana ivuye mu biganza by'imana ntabwo njyewe nayiteganyaga sibyo reka nanjye ngaburira umukene reka njye wa mugabo ngo arangije baratenganya bafata agafi bagakubita ku kameza no ku gasahani arangije agereka akaguru ku kandi afashe agafi atangiye kukavuvura neza uduhu ashyira ku ruhande agafiriti atamira ngo bari bamuzaniye n'akantu k'akaji akajya amanuza akavuga ati mana ushimwe ariko ibi biryo biraryoshye ararya bya biryo bigeraho birarangiye yongera asubira kuri bya biryo bye bisanzwe kuri ya mafunguro kuri ya mashogoro sibyo noneho haciyemo iminsi ibiri arongera aravuga mana ngwino nguhe ku mishogoro imana irangije n'umubaza kujya untumira ku mishogoro tugasangira cyangwa ko wabonye agafi n'agafiriti ntiwigere umbwira ngo nze dusange uri umuntu ki urashobotse ntabwo ashobotse nyine nibyo imana idukora irabiduha turi guhiga tubabaye turi mu butayu dusenga ati mana n'unkorere iki nzagushima nzatanga iki mana n'umu mugabo nzaba muri korari mana nzaba umunyamasengesho benshi ari n'abakobwa b'abahanuzi bahita bareka guhanura nibongera no basohora imyenda ku cyumweru bakajya gusuka bakamesa gufura ku cyumweru niwo muco waje mu bantu hari abakobwa nzi bari barabahitinze kuri yutube we bahuraga bari kubwiriza bagira ngo ate aho bakoreye ubukwe ni impamo simbaherutse kuri za buri shyamba bajya kumesa ku cyumweru ku mpemburo simbaherutse ku mpanuro simbaherutse byagenze gute wowe uzi ko nyine mana nufasha nkareka inzoga sinzigera nsiba amateraniro ntabwo arayasiba ahubwo akongera akayasiba urumva abo bantu barahari barahari pe twagiye hari igihe utekereza ngo nta muhigo wahize abantu bari guhiga imihigo ni benshi uyu munsi turi mu ntangiriro z'umwaka 2024 uyu munsi abantu ubu nona ibuka imihigo wahigiye imana wibuka uri mu mazi mu butayu urimo urasenga wibuka uri ku misozi itandukanye wibuka uri kuvuga ngo mana ni umwana muzima wibuka uri kuvuga ngo mana ni umuha kategori wibuka urimo uravuga ngo mana ni unyubakire urugo amafaranga yambere ngo nijya mu muhanda umpaye kategori amafaranga yambere nzazana mu nzu yawe ikintu kiba ku bantu n'abakozi basaba akazi ngo mana ngo n'umuha akazi ngo umushahara wa mbere ngo nzawuzana mu nzu yawe yakabona agahita akeneye gusukisha imisatsi akeneye gukoresha inzara akeneye kwambara akeneye umuceri wabo mba muri serivisi sibyo z'ikoranabuhanga banabimenye mba muri serivisi z'ikoranabuhanga ndetse bitandukanye harimo umuntu wa purayinga inshuro ya mbere iya kabiri iya gatatu kugera kuri kane noneho mwaganira akakubwira ati mana n'umufasha nkabona akazi umushahara wa mbere nzatangaye mu nzu y'imana za abantu banjye hari n'uwigeze atebye aravuga ngo nzagura akantu muri iyi minsi kagezweho kagenda mu ndobo urakazi mu ndobo y'umweru ntabwo nkazi tekereza
Umuntu wavuze ngo mana numereza akazi nzagura indobo y'ibiraha oya ayisangire n'abantu be kuko hari n'igihe buryo buri gikoroto cy'ijana amafaranga urumva kubera ko indobo y'ibiraha ntirege ijihumbi icumi urumva kubera ko hari igihe kondisiyo urimo ubona n'umuntu ari kurya ikiraha ariko nkubwire hari abantu babona umuntu ari kurya akantu k'ijana bakumva ni umukire umwe se uzi ko rimwe abantu bashobora kumara ukwezi batarakorera amafaranga magana igihumbi batarinjiza amafaranga igihumbi ni benshi sibyo ugasanga ni wa muntu uvuga ngo mumpe ku mayinite sibyo noneho akageraho aba muri karitsiye bakamurambirwa ariko imana yaguhereza ku mafaranga yakugena agakarita kaseza ka buri cyumweru ukumva ko imana utayiha cyane rwose turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro ese aba bantu ntabyo imana yakoze buriya impamvu ituma abantu badahigura nta kintu imana iba yarakoze mu buzima bwabo oya ntagiye imana ukuri imana irakora pe erega honyine no kuba umuntu ahumeka nta kindi ni ukuri ibindi byose dusaba ni inyongera icyambere ni ubuzima kandi ubuzima iyo ubufite ntacyo utageraho nta kindi igituma abantu badashima imana no kubuhumeka ubwo ntacyo imana yakoze nabyo ni igikorwa gikomeye reka tuvuge ko ntacyo imana ntitunyurwa umva nkubwire Emilie njyewe nararwaye urabizi yego ndabizi cyane urabizi nagiye ku myuka urabizi cyane nagiye ku mashini zidufasha gukora petit besoin urabizi cyane ariko amafaranga nishyuraga ku minota mirongo itatu ku mwuka cyangwa kugira ngo byibura bayungurure impyiko yanjye mbona uko nkora petit besoin ni ukuri kw'imana imana igiye iguha fagitire y'umwuka duhumeka ikakubwira ngo nyishyura kuva ku itariki ya mbere y'umwaka kugera kuri mirongo itatu n'imwe z'ukwa cumi n'abiri z'undi z'umwaka urangije kuri imana utagiye kuri afirimakisi tivi kwitwereza no ku izindi tivi cyangwa kuri iyindi famili tivi sho cyangwa iyindi famili tivi sho ndakurahiye waba utangiye kwitabaza ntabwo yaboneka ntiwayabona kubera yuko uyu munsi amafaranga tugura kugira ngo tube bazima iyo twarwaye dutanga imana iyakarikira ikaguteza ubwo burwayi mu gihe cy'umwaka nta hantu ufite uri gukora ikagukarikira aho bwa turajya wishyura umwuka uhumeka unyishyure kujya kunyara batayunguruye bakuyunguruye unyishyure kunyara nta mashini bagomba gucomeka nta diyarize ni ukuri ntabwo wayabona reka tubwire abantu ngo muhigure imihigo muhigure imihigo mwahize abantu badukurikiye batandukanye imana ijye idushoboza guhigura duhigure imihigo twahize duhigure ni ukuri masheri duhigure imihigo ni ukuri nanjye wicaye hano reka tuvuge ngo duhigure imihigo imana ijye ibifashamo icyo nibutse iyo umwaka urimo urarangira ndagerageza mbwiye ko hari ibyo uzajya utera nta muhigo wa mijyi ihora wagira imbere y'itangazamakuru narawuhize wowe narawuhize bo hari abantu nitegura guhemba banabimenye baza kureba iki kiganiro harimo uyu harimo Josue harimo Pastor Sabayesu harimo Agape Studio Simbazi ntabwo bazi ariko njye uranze ntabwo ndayicyura ndi kwitegura kubahemba nkabaha ibihembo byabo kuko barakoze barabikoreye uwo ni umuhigo wahize nka nyindi famili tivi shop turimo nk'uko nabivuze turi kugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu tuvuga ngo abantu bibuke bahigure imihigo rero ni iki wasaba abadukurikiye abantu badukurikiye rero nk'abantu ni ukuri pe nta muntu ujya utangira umwaka adahize cyangwa ngo ugeremo hagati atarahiga ndabasaba guhigura imihigo mwahize tukinjira muri bibiri na makumyabiri na kane rega imana ejo bundi nawe uzi ubuhanuzi imana ivuga ngo imihigo yamaze kuba myinshi amashimwe yabaye makeya umuntu asigaye atinya kujya gushima ibyo imana yakoze kubera ko umwaka ushize yashimye agahiga ibyo azatanga mu rusengero akaba atarabikora noneho imana yakora ikindi kintu akaba ntakurangira kujya guhagarara imbere y'abantu kandi bakibuka ko yari yitanze indabyo cyangwa se yari yitanze kwambika abakene mu rusengero cyangwa kwishyura mituweli abantu runaka ariko atigeze ayibishyurira rero aho kugira ngo uhige umuhigo uzi ko utazawuhigura ni ukuri byihorere genda ushima imana uvuga ati imana ndagushimye cyangwa se imana fasha ndi umunyantege nkeya mu guhigura umuhigo wawe rero nkorera ibi nibyo nifuza ko wankorera
kandi unashoboze n'ubyo ugira icyo umwe nashobora kugira icyo nakora ku murimo wawe ibyo biba bibaye ariko kugira ngo ujye kwicara imbere ngo mbana n'umwere iki nzakora iki umeze nko gupinga nko kugerageza ngo mana ndakugerageje gikore kandi mana nayo ibikunda ibyumva vuba cyane rwose irabikora kugira ngo ihaze kwivuza kwawe irebe gusubiza ibyiringiro byayo ko ubikora ko wizeye ko ariyo yabikoze rero kura kwizera gute kuba muri twebwe ukumva ko ikibazo wari ufite gishubijwe kubw'uko wakoze cyane n'abari imana yabigezemo ni ukuri itabigezemo uruhare no guhumeka nta kintu wageraho yakwica ikagukumbanya ikaguhindura rero reka tuvuge ngo si ku bw'imirimo si ku bw'amaboko ahubwo ni ku bw'imana y'imana rero reka tubwire abakurikiye inkingi family tv show tubabwire ngo umwaka wa 2024 uraje ese uwinjiranye mu iki ese nizihe ngamba ufashe ese wifuza kuva he ukagera he nibaze ko ugiye guhiga imihigo itandukanye kandi ngusabira ku mana kugira ngo izo ndoto cyangwa izo nzozi ushaka kugeraho imana izagushoboze ndetse natwe abanyarwanda muri rusange dufite ibintu byinshi bitandukanye leta y'ubumwe cyangwa leta ibigenda itegura reka tuvuge ngo imana izadushoboze niko abaperezida buryo bari kurahira mande kubikurikirana cyane bavuga ngo imana izabimfashemo natwe reka tuvuge ngo imana izadufashe muri byose rero umuntu aramutse kuba yagukenera guhamagara kukuvugisha ari n'uwo bakeneye kukubwira ati n'umushiri umwaka mushya muhire yakubona gute yambona ku mbuga zanjye ku nkuta zanjye kuri telefone yanjye igendanwa nimero iriho iri ku murongo ikaba no kuri WhatsApp ni 0787 4490 cyangwa se kuri WhatsApp iriho kuri Instagram n'ubundi ni kuri Yindi Family TV Show kuri TikTok n'ubundi Yindi Family TV Show yego na YouTube ni Yindi Family TV Show mudufashe mukore subscribe like share ndetse mutere na comment murakoze nibyo ako kantu se twabura kuvuga ngo like share comment and subscribe ibyo birahagije ciao ciao